Murakoze cyane. Reka dukomeze twumve kano karirimbo. Sinjya nipfana nanjye mani. Reka twumve aka karirimbo noneho karirimbo. Niba ariko karirimbo. Ah, sinema, sinema, twajya. Yeah. Mukorera hehe? Mukora gute? Gira icyo abantu badukurikiye. Pyramid Star Films Limited, dukorera hariya hafi ya Kimironko kuri Saint Ignace, iruhande ya Saint Ignace niho ibiro byacu biri. Urakoze cyane. None umaze gukina filime zingahe? Numvise uri umukina filime. Umaze gukina filime zingahe? Umaze igihe kingana iki muri sinema nyarwanda? Ni igihe gito, ni igihe gito, ntabwo utangaje. Maze gukina agafilime ka kamwe. Konyine. Ariko urahebuje ko ngeze ahantu nk'aha muri sinema, turimo turazamukana umurego n'umuvuduko udasanzwe byataye. Urakoze cyane, Carlos. Ahubwo dufite launch ya filime bita Umwana Wanzwe Niwo Ukura. Iyo filime niyo wakinnyemo rero? Nashimye mu Mwana Wanzwe Niwo Ukura. Ukibaza ati umwana wabaye igikuri aba yakunzwe? No tuzabimenya. Urakoze cyane, Carlos. Yes. Ntabwo turi butinde, ndabona amasaha yegereje. Gusa mbanje kubasuhuza abari mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, mwese mumeze mute? Mumeze mute? Nkomeza no kwifuriza umwaka mushya muhire. Nk'uko mubizi rero, ntabwo tujya tubategurira ibintu bibi. Uyu munsi twari turi kumwe n'umukomediye Carlos. Ndagira ngo badukubitireho nka komedi kamwe, mubanze museke mwishime, ubundi dukomeze. Yes, njye ubundi kabisa story zanjye ni comedy, comedy gusa. Natangiye mbabwira ko naridimangaga ndi ku kigo kijyanye kungura cyane no guteta. Najyaga guteta umwana, natangira kuvuga arirukansa, natangira kumubwira ndagukunda, agahita yirukanka, agaseka, akamusekera muri doha. Carlos, ariko uretse n'ubu ngubu njya numva akantu ko kudidimanga aho wagereye hano, hari aho ugera. Oya, nuko story ndi gutera ubundi byarakina. Mu buzima busanzwe ntabwo udidimanga. Nsigaye nkoresha 4G. Urakoze. Carlos, hari abantu batatu muri aya masegonda dusigaranye wasuhuza. Nyuma yabyo ariko uhita ubwira n'abafana bawe aho bakura, haba ibintu ugenda ushyiraho, yaba filime, aho bakura iyo filime bakinnye, aho bakura utwo tuntu tw'udukomedi ugenda ubategura. Bakanafollowinga. Uragenda ubivuga, ariko banza utubwire. Abantu ndi busuze ni abandi umusitari bita Jimmy, perezida wa, noneho nkasuza perezida wacu wa kampani yacu, nkasuza na Prom.